Jyaho. Ikintu kinyuzano se kikanga kifite cyaho gihekije. Wasanga kingere muri wese. Maze kuyikoropa. Enda kuzirika sha. Ngo usangemo ngwereke. Usangemo ngwereke, ndaguka ngwereke. Ndakwasa. Ukubwiye ngo ujye muri wese yanjye wamuginga we. Kumva maze kuyikoropa. Ndakwasa. Anase gufasha amabuye bigenza gutya, have se, have utanyica, have ubigenza gutemwa ayewe mana we none. Ninde ukubwiye ngo ungire muri wese? None se kujya muri wese hari ikibazo? Ninde ukubwiye ngo ungire muri wese muginga we? Nakura. Ninde ukubwira muri wese? Wice. Oya dana, none rero ubwo wanyica. Kunera muri wese asubize umubyindi amafaranga. None se basigaye baricuza kujya muri wese? Umubyindi gumwe ni turuwasi. 300 tagani. Ibyo byagezeho ryari? Imibyindi ibiri ni 600. Ego ko noneho bana yanjye ubwo si wari ubwo ubundi bw'umugabo ntari gupfa nk'ijyaho ndijya muri wese. Ndakwishe njyewe ndugi njyewe ndunginishe. Kumva 600. Babarire, babarire twumvikane. Ngwice kanze mpamagare mudugudu ako. Ujya simbubwiye kundeza mudugudu kunya muri wese nkoze icyaha. Uko mwanda kwanyu mujya mururebye mu kujyana. Shenzi. Mutaye muri wese, mutaye kujya muri wese. Ariko abantu b'iki gihe musigaye mwarabaye gutemwa. Mudugu. Oya mwave. Ihute, ihute ndarita umuntu hano mu rugo mbere n'ikibazo. Ihute. Wava baratukumvikana ko. Iyo ihute, ihute no ihute ndarangiye. Ihute sawa. Ariko nari nararangiza basi basi. Kunera bimeze mudugu. Yewe cyo mbe ndi kugushakira uyu mugabo ndenda mwica. Ariko murakure manza. Ndamwica. Manza unsobanurire ikibazo. Ndamwica. Mureke. Ni kihe kibazo Ari kunziza mufite? kunya, ari kunziza kunya. Yewe mudugu ni ikibazo. Gusa yanjye mve maze kuyikoropa maze kuyikorera isuku. Mudugudu. Bakiturutse nicare mu nzu mu muryango kiraza kiri guhubuka kiri guhubuka kiri guhubuka iyo kivuye ari sinzi niyo kiba kiva kivuye kino nawe wasange karayujuje mu bitugu, reba ukuntu kigize, reba ukuntu ndebera cyane no cyane no ndakica. Manza ari ikibazo gihari weho araje anya muri wese yawe. Oya nsanze baneye, nsanze baneye. Kinera hejuru, reba reba to to. Nari si byabaye. Byabaye ikira. Ngo ndumve. Hagarara hariya namwe mwumve kino kibazo cyanjye kano kagabo ndakica. Mureke, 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 mumureke, mumureke. Arangije, arangije, bana bana bana. Ndakica. Ni kano gasaza. Nanjye ejo bundi naratambutse ngiye kuri nzanga nanjye kabinkorera. Karabeshera. Mu mwiba. Mureke kurwana, mureke kurwana. Nari nzi- Njye nahageze nari nzi ngo ni nta kibazo. Nari nzi ngo ni abana babikoze kumbi none. Tutanga umwanzuro. Mumanze mucece. Unyinera muri wese umubyindi gumwe ni turuwasi anura imibindi ibiri ni 500 arayanga cyangwa ndagaraya. Ceceka, manza numve ikibazo gihari, sobanurire. Ayi kaza ngo byapfubutse ngo binkombe birapfubuka ngo mburando ombi Ni ibiki? Mubishaka mu myenda. Ariko mureke. Kazane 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 kazane. Hagarara, hagarara, ni ibiki wabyagiye gupfubuka ku buryo buboneye? Yewe turutse mu santere. Byari byapfubukanye. Ibiki byapfubutse? Amapyiga arigajya gupfubuka. Byapfubutse biriya bintu mbonye hano hejuru kuri wese nibyo bintu uri kuvuga byapfubutse? Byapfubutse nana. Ndashyiraho n'ingufu. Ariko nawe ndagwashiraho igufuri. Mudugudu uratageho byapfubutse. Ndatambuka mbonye nta muntu uhari, ndavuga reka nze njye kunya muri wese. Kubera ko mwatubujije kunya kuka. Ariko Ariko ndakapfuke, mureke. ndakapfuke, ndakapfuke. Mureke amanza asobanurire. Nakwica. Batubujije kunya aho tubonye ku muhanda. Ndavuze rero reka nze nitume muri wese byagenda gupfubuka pe nawe uri kubyumva byatangije. Ndugu, kuva ari umusaza. Reka mukureho 100 mbese ngise umubyindi gumwe desa sengana. Umubyindi gumwe desa sengana. Ni 250 n'indi mibyindi ibiri mbese ngise. Ngakeka ni abandi bantu bazana umwanda. Ejo bundi nsibanduye raporo yawe ngo waneye ku gatanda bajya bandika amasahani. Buriya busimba buva kuri guriya mwanda witumye nibwo bujya mu masahani. Nga papa wawe mukorere. Uramwishyurira cyangwa ndaburamwishyurira? Papa. Byamfubukanye. Basi mumbwire ikintu yakoze ngiye mwishyura. Umubyindi imibyindi ibiri nisangisa ndakica. Mureke amafaranga gonoga araboneka. Ndakica. Kuba umwana we yahageze birakemuka nta kibazo. Koraka ndorukure. Kano garimo isabuni, Nawo mayo gukoropa ino wese. Ngoraka iburetse. Ntabwo yagenda atamanje gukoropa ino wese guno umwanda wose. Ndayikoropera yanyishyuye. Ngaho nahaguruka agenda, haguruka uve. Haguruka sugenda ariko ndikazongera. Ako nakubita n'ikoti.